umuntu w'umugabo uwakumva rega wateye hejuru muri umugore ariko undi oya nyine buretse ako keza ureba ibintu wamuriye nyine reba ibintu ushagwangana oya ntago cyagwanga nawe sibyo ngemba barira ngushije ntago nzi cyari cyo we urundi bitesha none se urabona ntari umugabo none se urabona ntari umugabo nyene oya mbwira winkanga nimbura umubyeyi uri umubyeyi sibyo none se kubera ko uri kumangara nimba ndi umwana wawe ntagomba kunyubaha nk'umwana wawe ni gute wowe ushaka kumangara nimba ndi umwana wawe nimba uri papa nyene ariko ntwaza kake none se bishatse kuvuga yuko nimba umubyeyi abyaye umwana agomba kumusuzuma ngaho tontoma nurangiza umbwire tontoma nurangiza nani ndavuga nkuri ibintu by'amakosa nese umuryango wanjye mama winjemo ubushize mwazanye masenge ubushize muzana mama urukumva none mama byaramurenze yaragiye aragenda sibyo tontoma nurangiza umbwire utese jewe ndimba urabona jewe ndimbeba njye uzikondisa none se niburi bize ko ugomba kumubita ko biboneye ntago ndi umwana urumva nongeye kubaha ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe ndabasuje kandi ndifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana mu minsi igiye itandukanye reka nshimire by'umwihariko wewe wakoze subscribe ukandika share ndetse na comment ku biganiro byacu ndagushimira cyane ndetse nshimira nawe n'ukuri ugira inama abantu tuba twaganirije zigiye zitandukanye imiryango imwe nimwe ikagenda yiyunga ku bibazo byari byabaye ariko namwe mukabigiramo uruhare turi kumwe na Kayusi na papa we Kayusi tuguhaye ikaze murakoze cyane dutangiye weekend mvuye mu kibazo nko nyabibabwira kandi ndabasuhuza cyane amahoro y'Imana akomeza bane namwe nishimiye guhura n'umupapa wa kera nubwo duherukana kera ndi umwana ariko ndabyishimiye oya none se ibyo ngiye ayo namagambo ngomba kuvuga asanzwe n'umuntu wese yakumva ashobora kwibaza yende impamvu ndi kuyavuga ariko ndabasuhuza cyane papa tuguhaye ikaze nawe murakoze ariko ishano ngushije uyu munsi ishano ngushije ntago nzi cyari cyo we urundi bitesha none se urabona ntari umugabo none se urabona ntari umugabo nyene oya mbwira winkanga nimbura umubyeyi uri umubyeyi sibyo none se kubera ko uri kumangara nimba ndi umwana wawe ntagomba kunyubaha nk'umwana wawe ni gute wowe ushaka kumangara nimba ndi umwana wawe nimba uri papa nyene ariko ntwaza kake none se bishatse kuvuga yuko nimba umubyeyi abyaye umwana agomba kumusuzuma ngaho tontoma nurangiza umbwire tontoma nurangiza nani ndavuga nkuri ibintu by'amakosa nese umuryango wanjye mama winjemo ubushize mwazanye masenge ubushize muzana mama urukumva none mama byaramurenze yaragiye aragenda sibyo tontoma nurangiza umbwire utese jewe ndimba urabona jewe ndimbeba njye uzikondisa none se niburi bize ko ugomba kumubita ko biboneye ntago ndi umwana urumva keza reka twumvikane njye ntago ndi umwana ukubita kubonye njye ndiso uzitonde none njye ndiso niki kubabasha niba ntingana kabuno n'akawe cyangwa kabuno n'akanjye Kayusi cara nese uzuko nabaye ko umugabo wambara pampa none se niba nzambara Kayusi cara papa muri wasanga ushaka kurwana ako none se kuri kina Rwanda none se urashaka je kunyamura narakubyaye ntiwambyaye none se ibyo birakureba papa icara sibyo birakureba nimba uja ariko nanjye ntago keza reka twubahane jewe ntago njyari ibyo ngibyo ngewe byanzanye sibyo ahubwo nge naje kumva ibibazo biri aha ngaha sibyo none nese kubitangira nkubita intebe yakoreba ukuntu abangize abashaka kunkubita nk'iki wampa nimbunda nakurasa wowe none se ndasa none se ubundi se nakurasa nese urupfu gwishende Kayusi oya urupfu gwishende Kayusi oya ariko nge mu nambabaza turarwana ngaho mbwira ndakumva ariko nanjye ntago nshaka kubona umuryango ushaka kuzamurije nese uragira ngo nkubite nge ncicitse ushaka kurwana na sosi none se nkubeshe twarwana da none se urabona ngewe byarancanze mbwira nyene twumva uko bimeze ariko ntaza kuvunkanga ngo naramunaniye ahubwo niwe wananiye none se nkubeshe nagorwa none se ubundi ari kumuzizi kari kumporiye naguhamagaye ndakubwira ngo uzi hano papa wawe aragushaka turicaye nta ni segonda tuvuganye urasaze urashaka kurwana naso
wakubyaye ubundi nta kibazo ufite. Oya mbwira ikintu mbere banza umbwire urumva itari mu mutwe. Kendi muzima nta kibazo mfite, nta bisazi mfite. Ntago nasinze yewe ndaho ndashimira Imana. Uri muzima? Ndi muzima. Ni ibintu biri mu matwi. Ni mu ndebere mwabyeyi. Nibaze usubona none se nimba ibino ni fresheri. Bino ni fresheri. Bino ni fresheri. Nese ubu ngubu wewe nta tuntu najyaga mbona wambaye kunoki. Ntago zabaga ari fresheri. Ntago wajya kwambara. Umwana nabyaye umbere ikigoryi. Kayuba wa ikigoryi. Uba kubwire. Cisha make emera guhanwa. Ikigoryi. N'umubyeyi wari kukubwira. Wende bya bindi ujye dukora twebwe n'abandi bantu nta kibazo nta kintu tuvuze. Ako nabareke kunsebya anteza abantu nkubita. Ntago ngiye ndimbwa ntago ndi n'ihene. Je mfite imyaka 30 ntagomba kunkubita. Uri gushirijwe hejuru gutyo kuri so. Uzi ko yaravunye n'akabuka ariko. Ibyo ari ibintu bitajya byumvikana. N'akaguru nakavuna. None suka ubonye bimaze iki? Kuburiho bimaze. Nese ufite ikibazo ubundi. Nyene ufite iki kibazo wewe? Nubwo bujye bavuga ngo nta mwana uhangana n'umubyeyi. Mfite ikihe kibazo? Mbwira ikibazo ufite. Wewe ubwa uri kibazo. Uri kibazo wowe? None nakoze iki nyene mbwira ikintu nakoze. Wakoze iki? Mbwira ikintu nakoze cyatuma umbya ngo. Wambaye ibintu uri umugore. None se izi ko ari fresheri. fresheri. Bikorwa n'abagore fresheri ni biki? Oya ibingibi ni fresheri. Uri umusazi cyangwa? None se kuba ndo umusazi njyana indera noneho ni bandi ngo pampa. Naho ku mbuga nkoranyambaga. Ikintu cya mbere Kayuba. Impari zigeze hano. Ababyeyi bawe barakubuze. Bambuze guteze muzimba ahubwo mbaza uti. Muravugana mwaherukanaga. None se reka nkubaza ikintu kimwe sibyo. Warangiza ukansokuza. None se bambuze gute? Bambuze gute? Kuyuwe uko yubye atumvikanaga na mama. Ko bahora bwabaserera urukumva se bapfa gucyana inyuma urukumva se nava no kwishuri njye ubwanjye nkaza nkashikira hanze. Nese umvaga ubwo buzima bwo nari mbayemo bumvaga ari ubuzima buzima. Mu bana barindwi muvukana. Mu bana barindwi muvukana. Yego. Ubu ni wowe wabonye ibyo byose ko nta handi hari undi mwana wagiye muri izo nzira zawe. Umwana wakanga se nduwa kabiri. Ntago nkurikira umukobwa. Ivona wawe ntago mukurikira. Nyuma Kayusi. Amerika wagiye urya. Yewe se. Byari bivuga ibintu nkajya mbona warabinacanganyukiye. Uzi impamvu ugiye nkumbya ngiye mba nagiye muri Amerika. Cyo ujya mu bitekerezo. Oya, ntago ngo njya mu bitekerezo. Muri Amerika ibyo bihugu byose yabigiyemo. Se wambajije ngiye. Usibye no muri Amerika. Nahariya mu Burundi simpamya ko hazi. Muri Amerika. Muri Amerika. Ngiye mu Burundi najyaga ngiye kureba mama nese ko papa ari umunyarwanda. Nawe arabizi. Mama ari umurundi. Najyaga ngiye kumureba ahubwo simpatinde. Mu Burundi. Wenda uyu nguyu impamvu avuga ko nananiranye nibyo bibazo by'ubutinganyi wenda nagiye mu atabizi. Ariko uburyo ari kuvuga ngo ngiye nabigiyemo ngiye simpamya ko nabigiyemo. Ubundi watinganye ute? Yewe. Ndagira ngo njye umumbarize. Ndagira nkubaze. Wavutse mu bana bangahe nkuko nabivuze? Barindwi. Hari numwe urabona ukora ibintu nk'ibyo? Nta uharura. Ntibarangije amashuri? Nye barayarangije. Bipfira he wowe? Jewe reka ngire nibuta. Wavutse uri muzima? Jewe navuye ndi umutinganyi. Navutse ndi umutinganyi kandi jewe navukanye hormone icyo bita imisemburo. Mbangomba kubikugira kwa byuma. Navutse jewe ndi umutinganyi mfite imisemburo ya kigore. Sibyo ntago nakubwira ngo ngewe wambyaye uri kumva uzi hormone nese amaraso yanjye wigeze yapimisha ngo umenye icyo ari cyo. Umenye nimba ari AB nimba ari C nimba ari I. None se yapimishije iki? Yapimishije amaraso yanjye ngo menye ariyo. Nimba tuherukana ndi umwana kandi ubwo akabazi neza ko yarafitanye ibibazo nawe n'umugore we kandi nanjye nkaba narahungaga ibyo bibazo ndi kugenda urumva byari ngombwa nye ko bamba mu muryango w'umwiryani nanjye byabaye ngombwa ko ndwanira ndagenda ariko nimba warumvise ko ningana ku giti cyanjye kandi ikindi nta ngaruka mbi nabigizemo usibye gukibwa amafiliyeri bikarangira kampara pampa nk'abandi nko babivuze aya mahene mbonana ni ibirango by'ubuzima bwanjye ikindi aya mahene mbonana ku matwi ni fresher imvire ri none se ngewe uragira ngo ngewe nceceke ubushize mwanteje mama arazara nkubita sibyo ubushize mu nteza sister wanjye arazara nkubita sibyo none uragira nkora iki je aka kanya nambye sibyo niba ari kumva kuca mu muryango agira ngo rekera gusakuza umaze kuba umugabo uri umugabo n'umugore nako simbizi ariko urakuze nimba nkuze kuba umugabo none nimba nkuze warakajwe n'iki nimba nkuze warakajwe none se ubundi wandeze inyakingaye none se yandeze inyakingaye ubundi mubwire wamumara iki oya kiza kumvira
nambwira yamara igiki nimba ari umubyeyi wanjye ni umubyeyi wanjye nanjye ndabyemera ariko nta mpamvu yo kumfata nk'imbwa mwamfata nk'ihene ushinze iki ahubwo wowe nese ubundi yakoze iki uburere wampaye waragerageje ndabyumva birumvikana sibyo ariko ntago ari gufata oromanizanye navukanye wenda birumvikana abantu barashobora kuvuga ati ni gute papa uko yose ashobora kubyara umutinganyi nawe ukabuze ko ari ibintu bibi kandi mu muryango nta bihene nkuko bivuze koko birumvikana ariko ngewe ndagira ngo ubahe hormone zanjye icyo biti imisemburo nge navukanye nyene ntabyo wamenye nimba waramvye koko mfite hormone zagitinganye nkaba ndyamana n'abagabo duhuje igitsina nkaba ndi umutinganye ndya mu mabuno y'abagabo ariko ntago bigomba kukubabaza ugomba kumenya yuko ibyaye ikibazo kiri gato ibyo nawe ugomba kubimenya ntabwo ugomba kwishimisha nanjye ubwanjye ntabwo byishimiye ariko nawe ubyihanganira ntabwo ugomba kuza njyewe ntoki namubyaye byari ubundi warabyaye oya reka nkubwire ukuntu bimeze rero papa wanjye reka nkubwize ukuri rero papa wanjye sibyo twumvikana sibyo urabizi ndamaraso yawe nawe uramaraso amakuru n'ibihuha byinshi avuga ngo nabyanye ngo sinkiri so ndi uyu mugabo none se ntago uri papa ntago uri papa kubura umugabo se umugabo si umugabo okay ntacyo ikibazo nuko mwa mushaka ababyeyi tububaha ariko namwe mukadushaka turabana sibyo uriya mubyeyi nagiye mbatangariza mbabwira ko ngewe twahuye bugegera twahuye bushinzi kazi twahuye bugegera ukumva nta kintu yari afite mariye nanjye nta kintu afite mariye ukumva nubwo yakubye ngo twahuye nge nawe ngo dukundana ukumva ahubwo nyinshi no kuba narabaye inshuti nawe yarahuye n'uriya mugabo gatandukana yaramuteye kwemera umwana namwemeye mu buryo bwo kugira ngo mufashe ave mu bibazo yari arimo byo kubaho bugobo oya mwamwemeye reka nkubwize ukuri wa munyamakuru sibyo muri mwese nta muntu uzi nimba naryamanye n'uriya mugore kuko iyo urebye imyaka ye ubona aho ntere nafiteho cyangwa nambaye ngewe n'impeta ku gitsina ariko ntayagira nese ni gutuvuga ni uwanjye kubura ko nabyemeye kuko yanamunyandikishijeho kumvikana ariko wivuga ngo nateye indurebe wivuga ngo nateye indurebe ibyo avuga murumva none se reka nkubwire umwana ngo impeta kayo reka nkubaze uri muzimu bundi nta kibazo ujuji nge ntatabinywa nta nzoga nywa byaba ritanabaho haya mu byorere ntatabumwa mu buzima bwa ntatabinywa nta n'iryo munanambonana nze tuzabinywa kuba umwana gaze metano ngewe iryo tabi n'akabiri kumvise amagambo wuvuga yonyine bituma umuntu abona se ibyumwa birenze itabi ni ukuri ni kokayine se ni muko n'ibiki ibyo bintu byose muvuze nta kintu ngewe mwe none se keza reka nkubwize ukuri ni ikihe kintu cyaba kibabaje no mubyeyi wanjye kubera ko nimba yaguhamaga avuga ngo ndashaka njye kumuzana akawusimeye kingeshuwa nimba kuko ibintu bavuga hari byo jewe nayimubwiye ntago ndyamana n'abagore njyamana n'abagabo iriya ndawumvise ngo nateye akakubwira ngo nateye ntanajya mu butinganyi nakundanye nawe birumvikana ariko ntago niba naremeye umwana namwemeye mu buryo bwo kuba nta muntu wanga umwana kandi umwana n'umugisha sibyo nanze ni kumuteza ibibazo wamwemeye umumariye iki umufashe iki none se uko ashaka ko mugira umugore kuko ashaka ko mugira umugore ngo nkamutumwa nuriya mwana kandi afite umugabo urumva ngewe uwo musaraba nakomera kuyikorera urumva byashoboka urumva byashoboka hari ubufasha bugeze umuhara bwanga turumvikana rero hagataho ngaho sinzi ikintu munshakaho sinkeneye yuko munandera uriya mugore nawe ni umutubuzi urumva ni umwesikoro aragira ngo atunyage imitungo nta kindi gihari nimba waranabyumvise niko bimeze waremeye ko umwana ari uwawe nanabyemeye impamvu nabyemeye ni uwawe rero noneho utamunzanira noneho nina namurera sibyo
noneho muri ababyeyi nzabo bahumurire mwe nzamuba hamwe bwe mu murera wowe uko wireba nimwe bwe mwambyaye uzabona pampa uguriye umwana ubone nizawugura byose nzazigura nzazambarira kimwe ntaribi cyangwa kumwambika amaherena hari oya wowe ninde waguha umwana we none se ntabwo ufite ubushobozi bwo kuba namurera urahamya yuko n'ubwo najya gusingana nta musika mu rugo byibuze nkamushakira umukozi yamurese yamurera bajya bavuga ngo abakobwa ngo kubyara abakobwa benshi ngo babyarira iwabo n'abahungu basigaye babyarira nabyari iwacu se ntago ndi ku rugo muvugana kubyara iwanyu ndi kuvuga nuko umukobwa aterwa inda ari iwabo akibi iwabo akazana umwana no kuvuga ngo iyo ubyaye utabana n'umugabo ugaterwa inda iwanyu umwana ukamuzana iwanyu niko kubyara iwanyu ndi kuvuga none namwe abahungu tuvuga ngo abahungu ni beza ngo ntibabyari iwabo musigaye mubyara iwanyu kubera iki warabyaye ariko umwana uri kuvuga ngo ugiye kumufata umwana iwanyu bamurere nawe wabyariye iwanyu mwe ntawe utari n'abakobwa ko bimeze n'ubundi wabase ubundi ntabwo none se ubundi simfite imisemburo ya kigore ya gikobwa ibyo nta kintu bitwaye ariko uriya mugore ariko nk'umuntu w'umugabo uwakumva rega wateye hejuru nguru umugore ariko ubundi oya reka ngire nyine buretse urashagwanga nanjye ariko keza ureba ibintu wamureye nyine reba ibintu urashagwanga nanjye oya ntabwo cyagwanga nawe sibyo ngemba barira none se reka ngire sibyo bibaho ku muntu bibaho ku muntu ahura n'ibigeragezo kwishima ubuzima sibyo kandi nawe ubwo ukungana gutya nubwo ukuzundusha imyaka kandi warambyaye uri umupapa sibyo ntabwo uzi ibibazo wagiranye na mama urabizi nawe ubwawe sibyo nimba naravutse ntakunda abagore havuka nkunda abagabo bagenzi banjye sibyo wasanze ari byo bakora oya ntabyo bakoraga ariko umenye yuko ibyaye kibikira gata kandi nawe urabizi ko ayibaho kubyara umwana ufite ubumuga nubwo atawumuga urangije uravuga ngo papa we ni wa mama we bararwana byo kurwana oya bapfaga ibintu byo gucana inyuma jewe ibyo ndabizi ntago uri bunsebye ngo mbyemere nta nubwo uri bumbangamire ibyo wabikuye he none se ntago n'umwana ntago nayibirebaga ko uri kuvuga ngo uri gushinja ubutinganyi ngo nakubyaye uri muzima ngo ntago narinzi iby'ubutinganyi ariko nawe urabizi ko utari worohereye mama sibyo ntago wari umworohereye uba muzima uri umusazi by'iwanyu impamvu ngiye mbivuga nuko nawe ari kuntokinga ambwira ngo asebya ngo nabaye ndabesha nawe ukamucyurira ibyo none se nkubeshe niko bimeze ntago mbesha nababwiye ko ariko wenda bari oya mwariyunze birumvikana mu banyeniza mu mahoro ariko nawe ndi kukubwira impamvu buryo ubuzima bw'uko nye nta kintu ariko mbabarire ureke kumfatirana kayo ubaye nta kintu nta gitabunywa nta kiyoga gikazunywa mfite ipfunwe ryo kubura umwana wawe jewe ndi muzima nta kibazo mfite aho nyuze hose umuhungu wawe yambara pampa aho nyuze hose ngo ndumutuye bamuciye amaferiyeri ngo amaferiyeri n'amacyane ni ya mitsi n'amagufa biba bizitiye akabuno agatsindwa n'Imana urakatura navuga ko to muba ega burya iyo umuntu ahuye n'abagabo benshi kandi urabizi ko uwigize agateba yori ivuje ndabyemera ariko ntago nanjye ari ngewe nayo yivu ndabyemera sibyo kubera ko ubu tuvugana papa ntazambaye nakwinira ku muhanda nakwihagarika ku mihanda ibyo ni ibintu byumvikana ngo amaferiyeri ni imitsi ifasha akabono ni imitsi ifasha akabono n'amagufa ni ukuri kw'Imana ndakubyiza ukuri ko binameze Regarana siko seka oya ariko ntago nsetse ngo nuko nishimye genda kubyiza ukuri genda ubu ntago ntuje sibyo ababyeyi bandi bararira abana bakavuga uti tubatoje bino none se we wanoje biki ko nagiye kwimenya nagiye kwibena oya ntago bantoje ubutinganyi icyo mbashinja nuko uri kumva se icyo mbashinja nuko batame uburere bwahagije bwuzuye ngo bangubize mu rugo byibuze bandihira ishuri 100% urumva ahubwo bakajya ugaserera ko wagiye ugatoroma none se nayo kujya ugaruka mu rugo nari kujya hehe mbona ushaka hanyuma kayo nta kuntu wakihangana ubyibura rimwe na rimwe ukajya uvuga ukajya uba muzima ku buryo umuntu wese kubona abona kuri muzima kubera ko abantu bose n'abadukurikiye bari kureba ikiganiro umuntu ashaka kumva amagambo uvuga
ijambo rimwe rizima akavuga ati Kayusi afite ikibazo abantu benshi papa bazi ko Kayusi atari muzima ariko biranagaragara nanjye mo ndabyibaza nawe oya ngiye nta kibazo mfite ndi muzima ariko ndanabiyamye abantu bavuga ngo ngende umusazi ntabwo ngende umusazi kubera amagambo uvuga uragira ngo ngewe umere gute uragira ngo umere gute uriye ko nari muzima ibyo kumimbira ngo ngende umusazi nge ntabwo ndi umusizi nge ntabwo ndi umusazi rero Kayusi ntabwo naguhamagaye hano ngo tuze guterana amagambo ndashaka nkugire inama nk'umubyeyi ibyo bintu urimo by'amafuti ntacyo bimaze b'umuntu b'umugabo utekereze neza urumo warabyaye kugira ngo umwana azakure abona ibikorwa byawe ushimishijwe no kuzabona umwana wakora ibikorwa ibihe ibikorwa ibihe byo kwambara pampa ni ibiki ubaye icyamamare pampa ni ibiki papa nayuze iyo wicariye none se niba nyicariye uyu hari ibyo yabonye niba nyicariye ndayambaye urabyivugira n'abantu barabivuga inkuru yabaye kimomo bagira ngo nkugire reka ibyo bintu ubuzima nyene ubu ndi umusazi se ibyo bintu bikuraho nyene buretse ibintu ndeka ni ibiki ko n'ubundi genzi ko ndi ibintu ndeka ni ibyo butinganyi ubireka ubu umugabo utekereze neza urebe ejo hazaza niba gukora ubwo butinganyi ari bwo guhangayikishije yuriya mugore bye ushaka kuturira itungo meye umwana ni impuhwe zo kugira ngo mufashe guhobagira ntago muri mwe bwe wigeze ubona ngene naryamanye nawe sibyo nta muntu waje ngo atore ubusurira mu rugo buretse turi hano ngo tuganire naje kukugira inama ibyo gutera hejuru bireke ntiwongere kunzamura hejwe uranyumva nakumva wongere kunzamura tujye kuganira urumva va muri ibyo bintu urimo uri umubyeyi uri umupapa ukareba umukunzi wenda byibuze kwa kuri ubukwe tukabana wenda bikarangira nkamenya ko nubatse witwa papa neza wananiwe no kurera umwana ushingira nande aranshingira n'umugabo wanjye mugenzi wanjye niwe turi bubane tugakora n'ubukwe tujye gushingiranwa ku murenge tugende dusinye mwatsi ijambo stop ninjye wo guhamagara mwanya ndangize icyo naguhamagariye reka banza avuge nawe uravuga ibindi nukenera ibindi by'ibyo bigambo ntazi nawe uzantumeho nze tuganire uranyumva neza ufite umwana none si yo mana niba ari shitani wagutera ntimugasebye imana ko niremye niko niremye mwebwe mwiremye muti ntabwo ndi muri bene babandi babunza akabuno sibyo babunza za kabanda ngo bari gusambanira online jewe gusambana kwanjye birimo discipline kandi gusambana kwanjye ndabyubaha mbikora mu biro by'ibanga ntabwo ndi muri bene babandi biyandarika none suragira ngo ngewe ndi muri kunzengereza umutwe ubundi bano muri mo kunda abigaseka nk'akaza reka abantu bisekere reka baguseke oya yishize hanze nose utasetse wakora none suragira ngo mbikore hiki nimba ukuri umubyeyi byibuze sibyo nese njye aramana nkubita uragira ngo Kigali yose irari imenye ngo nakubiswe n'umubyeyi wambyaye ngo nagiye mu butinganyi kikumenya ngo hari zo abonye nambaye wabeshaga no zibirimo ndane ko nta muntu wayibonye nimba ariwe nabibye byehanganiye Kayusi erega yigeze kugira n'urugo nago nzi nimba ibyo bintu bizi yigeze kugira urugo abana n'umugabo n'akandi gatipe nako babana mu nzu nyine nk'umugabo n'umugore mu nzu hano mu Rwanda hano harya ni sejemu ni Gikondo ni sejemu urumva babana muri ghetto uyu ari umugabo undi ari umugore ziko hari byinshi twahishwe kinarinzi ko mubizi korona nawe keza tubibwiwe nawe kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo nese ibyo ngibyo reka vuga ukuri tangiye kubivuga ibyo ngibyo yarabizi nubundi uri hanze nawe utangiye kunteza abantu nubundi uri hanze abanyamakuru muri abagome pe abanyamakuru muri abagome aho muva mukagira muri abagome ni nayo mpamvu ntazabakumbura na gato abanyamakuru muri abagome urabareze agabivuge nambe na mama yaragira mama yarabimuhice ngo amenye ko ndi umutemba n'umugabo mugenzi wanjye ariko uri tangiye kumubwira ubwo uragira ngo watsumurira
byarangiye ariko wibumubye ntabyo wirenganya abandi ni wowe nyirabayazana none ni wowe byarangiye kandi ushatse wabindi aracyari amara warashatse urugo rwa mbere rurasenyuka nyine nese papa reka nkubwire hari akandi gasoza kaba gafite nyaje nyiza byose tubane wenda mve mu kintu tubane we barakubwira ngo jya gushaka umugore mwabyaranye mubane urere umwana uri muri ngo nshaka none se hari ikintu gihe nkora iki murajya nkora basi rero noneho muzambohe mu nyiki cyangwa muzamfunye mu nzi winsebya atagira n'uwumva ibintu Kayusi winsebya rekera aho ngaho nabyo setu birahagije icyo nsigaje no kuza mu rugo ngiye mukaba umutungo wanjye nicyo nsigaje umutungo wanjye uri mu rugo nabona ko byose irimo n'umutungo n'amazu n'amasaha none se kwari ngo nuko ngo gushaka n'abagabo umunani rero kana agomba kuwumpereza nkajya kwibana none nkajya gufasha n'uriya mwana muvuga ko ari uwanjye nkaza kumufasha fata inshingano nkagurisha yimwe uriya mwana ari mu nshingano zawe niyo mpamvu ntabwo ari njye bwawe niyo mpamvu mbona nk'ubwana niyo ko arashaje ntabwo uriya myaka dufite nitwe tuzajya guheka umwana mwese ngiye waba ntashaje urabona imvi zitaraje urabona njye ntasaje ntabwo ariko tuzajya kurera umwana uhari uri se uwo mangana ngaho gena mufata uriya mugore n'uriya mwana mugire mu batunzi ngiye mu nyihorere nimba wumva ko nari gushingana waba umaze iki nyine wowe wibereho mundeke uburenganzira mundekire uburenganzira bwanjye mundekire uburenganzira bwanjye none se muragira ngo mubigenze gute cyangwa icyo ntawe mbangamiye ntawe ntuka ntawe nshishikariza kujya mu butinganyi nta nubwo ari nabyiza nanjye simbikunze niko nisanze ibyo kuzubabya ngo wambye ndi muzima nyene ndi muzima nyene Kayusi tugana ku musozo yego gira ikintu ubwira papa wawe n'ikintu ubwira badukuriye ikintu ngiye nabwira papa wanjye ariko ihangana uvuge iyo ibintu bizi ikintu nabwira papa wanjye kuri iyi nshuro umbabarire kuba narisanze mu ngeso y'ubutinganyi wenda ushobora kuba nzi ndi umwana wanambyaye ndi umwana muzima nk'abandi ariko gutandukana kwanjye nawe twatandukanye ndi umwana nkiri mutonya umbabarire ubyihanganire sinari mfite imyaka 7 se ndi muri Kenya nini nagiye muri Kenya guhura nibwo nagiyeyo Kenya izi nuko hasa ndahazi umurwa mukuru wa Kenya witwa ngo iki witwa Dallas Texas ndawuzi ntago wambesha gusa nyene wagiye muri Kristo umwana imyaka 7 nibwo watangiye kugira nibwo nasinye gutingana n'abagabo ariko noneho ngiye ikintu namwisabira ni imbabazi kandi nkamusaba kwihangana ko nubwo ntingana ku karubanda nanjye nabyishimiye kandi nizira ko igihe kimwe Imana izampindurira ubuzima ikandi mu bundi busha igafata amaraso yanjye ikayabirandura nkongera nkaryamana n'abagore nkumva icanga cy'abagore ariko nanjye ubwanjye ugenda ubwire mama na papa wewe ni urahari ugenda ubwire mama ati umutungo wanjye ndetse n'amazu yanjye byose babinshire ku murongo nzagere menye ubuzima bwanjye uriya mwana genge nemifashirize mu gihe mutarumva neza yuko gihe ngomba kwishira nkizana muka mu burenganzira mufata uriya muvyeyi n'uriya mwana mugende mu murere nimba mutabishoboye akabuno ntakombatira akabuno nakanje akabuno sakanye ubwo nyene nuko bimeze yewe umbabarire nana mujya nyine ukumubonye nuko tumutunze nuko tuvugana nuko ameze none se mwe muhura nawe iyo muganiriye mukamugira inama abifata inama Kayusi nyine uko nyine dusubije nuko umuntu utagitinya n'umubyeyi urabona nta cyubahiro ntaki urabona afite ubuzima urabona atekereza afite mu mutwe byararangiye ikintu mbona iyo muzicare nk'umuryango kuko kubwira Kayusi wicare bafashe ngo umwana cyo ntago ubwenge bwe ntago ubwo bwenge yabugira ahubwo ikintu ndi kubona cyo mwebwe muzicare nk'umuryango mubikorera Imana muzabikora nyine nk'abari kwifashiriza umwuzukuru wanyu naho ubundi Kayusi we ntawe nta mwana ufite nta kigenda nta muntu murimo habe nge nari mfite icyizere nari nzi ko nimuhamagara tugahura nzamugira inama akabyumva ariko ni uguhozaho ntabwo twarekera gira abantu barahari benshi inama nabagira ibi bintu si byiza uyu si umuco w'u Rwanda ibi ni byavuye mu mahanga
tubyakira uko, ntituzi iyo byaturutse, ntituzi impamvu yabyo. Ndabinginze basore, nkumi, ibintu numva hano si byiza, mubivemo, ntimuzabe nk'uyu muhungu wanjye. Nubwo nawe hakiri icyizere, sindemera ko mpebye birangiye, nzakomeza. Mugire inama kandi namwe mumfashe, tumugire inama turebe. Nibyanga tuzarekera kuko ntago ari wa mbere waba upfuye ahagaze, bibaho. Reka dusoreze hano, ndashimira mwese mudukurikirana, mwese mutanga inama n'ibitekerezo muri comment. Ndabashimira cyane, mukomerezaho, nzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.